yo kuba atarwara icyo mu nda. Kuko icyo mu nda hari igihe biterwa n'ukuntu uba wamwonyeje, cyangwa se byatewe n'ibyo uri kurya bitewe n'uko amashereka ameze, wowe uburyo uba ushobora kumufasha kugira ngo ni uburyo umwana arira ari kubabara. Mwese turabasuhuje kandi tubahaye ikaze aho muri hose mu bice bitandukanye. Tugiye kureba ese n'ute warinda umwana w'uruhinja kuba atakwandura indwara zitandukanye. Iyo umubyeyi amaze kubyara abashimishijwe no kuba abonye umwana muzima kandi nawe akaba ari muzima, rero hari bimwe na bimwe ashobora kuba yakora bikaba byatuma umwana ashobora kwandura indwara zitandukanye bitewe n'uko wenda hari atamubereye maso. Kuko umwana iyo amaze kuvuka cyangwa se iyo ari uruhinja biba byoroshye kuba yakwandura indwara zitandukanye. Rero hari ibyo umubyeyi agomba kwirinda mu buryo bwo kugira ngo afashe uwo mwana cyangwa se afashe urwo ruhinja kugira ngo narwo rukomeze rugire ubuzima bwiza. Tugiye kurebera hamwe bigira muri bitanu ushobora gukora kugira ngo umwana ubumenye neza ko umurinze indwara zigiye zitandukanye, kuba ari muto cyangwa se no kuba yaba ari mukuru. Ugomba kwirinda gukoresha imiti y'ibyatsi cyangwa se ikindi gikoresho cyose kidafite isuku mu gihe ari gusukura inkondo y'umwana. Ari byo n'ubundi ugomba kwirinda gukoresha imiti y'ibyatsi ishobora kuba yamugiraho ingaruka. Mu gihe ubona inkondo yahungutse hatari hafatana neza, ni byiza yuko n'ubundi wamujyana kwa muganga, hari umuti baguhereza wo gusigaho ubundi hakongera akifunga neza ariko udakoresheje imiti y'ibyatsi. Ikindi wirinda gukoresha igikoresho kidafite isuku. Ibyo byose ubikora mu buryo bwo kurinda umwana kuba atakwandura indwara zikuba zakomotse wakoresheje ibintu bidafite isuku. Ikindi ni ngombwa yuko umubyeyi aba agomba kurinda umwana imbeho. Ugomba kumufubika ibintu bishyuha. Iyo utabikoze akagira imbeho ashobora kuba yarwara indwara zikomoka kumbe, nko kuba yarwara inkorora, akaba yarwara gripe cyangwa se akarwara umusonga ari na mutoya. Rero ni byiza yuko uba ugomba kubahiriza ibintu byatuma n'ubundi akomeza kugira ubuzima bwiza, ukirinda ibintu byatuma umwana agira ibibazo kandi akiri mutoya. Ikindi ugomba kumwosa inshuro nyinshi zishoboka kandi ukamwosa neza. Kuri iki kijyanye no kosa, muri video izaza tuzareba ese ni ubuhe buryo ushobora kosa umwana wawe bikamugabanyiriza amahirwe yo kuba atarwara icyo mu nda. Kuko icyo mu nda hari igihe biterwa n'ukuntu uba wamwonyeje, cyangwa se byatewe n'ibyo uri kurya bitewe n'uko amashereka ameze, byose tuzabere hamwe muri video izaza. Rero ni byiza yuko uba ugomba kumwosa kenshi kandi gashoboka kugira ngo bimwongerere ubudahangarwa, kubera ko vitamini aba akeneye, ibyo aba akeneye byose, yaba ari amaproteyine, ibimwongerera imbaraga, ibyo gutunga umubiri, ibimurinda indwara, byose biba biri muri ayo mashereka aba ari gufata cyangwa se aba ari konka. Ni byiza rero ko uba ugomba kumwosa agahembuka, nawe ukabona yuko ahembutse. Kuko byose ni byo bituma umubiri ukomeza kwakira ubudahangarwa bwinshi wabukomotse muri ayo mashereka aba ari konka. Icya gatanu, ni byiza yuko uba ugomba kubaza muganga ku bijyanye n'imiti y'amaso uba ugomba kumushyira mu maso. Kubera ko umwana yavutse akenshi ari yavuka arwaye amaso cyangwa se hari imiti yabugenewe uba ugomba kumushyira mu maso. Rero ni byiza yuko uba ushobora kubabaza muganga ati se nagura umuti w'amaso witwa ngo iki, bikaba ngombwa yuko ukoresha. Rero ni byiza yuko n'umuti w'amaso nawo umufasha kuba n'ubundi atagira ikibazo cy'amaso. Ikindi kintu cya gatandatu, uba ugomba kubahiriza gahunda y'ikingizwa. Kuko gukingiza umwana nabyo biri mu bintu bimwongerera ubudahangarwa n'indwara zigiye zitandukanye kugira ngo atazazirwara. Urugero harimo nk'imbasa. Ni byiza yuko uba ugomba kubahiriza ingingo uko zategetswe cyangwa uko ziteganyijwe mu buryo bwo kugira ngo umubiri we ube ufite ubudahangarwa buhagije kugira ngo abashe kuzakura ameze neza, kugira ngo n'ubundi atazagira ikibazo cyo kuba yafatwa n'indwara kubera yuko atakingijwe. Kuko gukingiza umwana bituma umubiri we ubona ubudahangarwa buhagije kugira ngo buzamurinde kuba yarwara izindi ndwara zigiye zitandukanye. Rero mwese turabashimiye, gusa muri video izaza tuzarebera hamwe ese mu gihe umwana arwaye icyo mu nda niki ukwiriye gukora, cyangwa se niki ukwiriye gukora mu kugira ngo ube wagabanya amahirwe yo kuba yarwara icyo mu nda.
tuzarebera hamwe mu gihe arwaye n'icyo mu nda, wowe uburyo ubushobora kumufasha kugira ngo n'ubundi agabanye kura, kuko ni indwara imufata cyangwa se ni uburyo umwana arira ari kubabaramo. Tuzabireba icyo ukwiriye gukora. Mwese turabashimiye.